Aho isi ibereye umudugudu benshi bagahuza imitekerezo n'imigenzereze usanga ibihugu byose bihuriza ku bihano by'ibyaha biba byarakozwe byaba ibihano by'amategeko mbonezamubano cyangwa se amategeko nshinja byaha mu Rwanda rwo hambere ntago rwigeze rugira ibitabo by'imitumba binini bihanisha birimo amategeko ahana abantu kuko mu Rwanda rwo hambere rwamaze imyaka isaga 170 ko n'umunyabyaha bigoye mu gihe ubu ngubu kubona inyangamugayo ari cyo kintu cya mbere kigoye ni nayo mpamvu mu Rwanda rwo hambere batagiraga ibihano by'ibyaha byinshi nk'ibyo tubona ubu ngubu aho mu Rwanda tugeze ku mategeko agera muri 500 y'imanza nshinja byaha ay'imbonezamubano yo ntabarika nyamara mu Rwanda twagiraga amategeko cyangwa se ibihano bigera muri 4 cyangwa 5 u Rwanda rwahanishaga abakoze ibyaha ariko byose bigaterwa nuko kugira ngo umuntu abe munyabyaha mu Rwanda cyabaga ari ikintu kidashoboka washoboraga ko nko kumubona rimwe mu myaka 2 cyangwa 5 nabwo ugasanga ibyaha yakoze ari ibyaha bihemukira igihugu cyangwa ko kigambanira ariko kenshi na kenshi ibyaha mbonezamubano ntabwo byakundaga kuboneka mu Rwanda rwo hambere twagiraga ibihano biteye bityo igihano cya mbere gitoya kuruta ibindi ni imbabazi imbabazi nacyo ni igihano burya kuko wahamwe n'icyaha usabye imbabazi baraziguhaye icyo gihe bagutegekaga kugira ibyo wubahiriza ukagenda ugahugurwa ugahabwa imitongero kugira ngo wongere usubire ubumuntu w'umunyarwanda kimwe n'abandi ikihano cya kabiri gikurikiraho mu butoya ni igihano cyo gucibwa ikiru iyo hamwaga n'icyaha ukavuga ngo wahemukiye kanaka wakoze iki n'iki kimubangamira byose nabyo baguhaga igihano cyo gutanga ikiru ikiru nicyo mu kinyarwanda muri iki gihe basigaye bita ngo ni hazabu ikiru cyashoboraga kuba ari inzoga cyashoboraga kuba ari ingano y'imyaka runaka cyangwa se ugatanga inka bitewe n'uko icyaha cyabaga kingana igihano cya gatatu nicyo bita gukomwa gukomwa mu kinyarwanda ni uburyo byakorwaga ku buryo ubukomwe ku bintu byose byo mu gihugu bakavuga ngo turaguhanye uzamara imyaka 10 utavoma kuri iririba utajya muri iri soko utajya mu kiriziya utajya mu gusanga mu rugo iwanyu udasangira n'abandi ukubonye wese akakwamagirira ati ya ngo ku buryo umuntu wese uba incamuke n'umuntu uhora uzerera hirya no hino kugeza igihe iyo myaka yose izashirira ibyo nibyo bita gukomwa ukomwe ku kintu cyose cyo mu gihugu ku buryo utakigiraho uburenganzira igihano cya kane ngo turimo turasatira ibihano bikomeye ni igihano cyo gucibwa gucibwa mu Rwanda rwo hambere byakorwaga mu buryo bubiri uburyo bwa mbere ni ugucishwa ingoma iyo wacishwaga ingoma ni ukuvuga ngo hari uburyo bwakoreshwaga bw'umurishyo bakubitaga rimwe kabiri gatatu bati kanaka ni igicibwa araciwe agiye mu mahanga iyo wajyaga mu mahanga iyo umwami waguciye yabaga yatanze washoboraga kugaruka ukongera ukaba mu gihugu uburyo bwa kabiri bakoreshaga mu guca umuntu wakoze icyaha ni ukumucisha bakoresheje urusengo cyangwa se nyamiringa nyamiringa ni urusengo rwahanganywe n'u Rwanda kikaba kimwe mu kirango gihanga yahanganye igihugu cye kigasaba iteka ryose iyo wacibwaga mu gihugu bakoresheje urusengo bakaruvuza ni igikoresho cy'umuziki bakaruvuza bati igicibwa kiraciwe ntabwo wahirahiraga ugaruke mu Rwanda ahubwo ubuvivi bwawe nibwo bwagarukaga ni ukuvuga ngo umwana wawe umwuzukuru umwuzukuruza ubuvivi nibwo bwagarukaga mu Rwanda bishaka kuvuga ngo gucishwa ingoma nibyo byoroshye kuruta gucishwa urusengo urumva upfirayo umwana wawe umwuzukuru umwuzukuruza ubuvivi akaba ari bwo buzagaruka iwawe mu Rwanda mu gisekuruza kiwabo icyaha cya nyuma gikomeye kiruta ikindi ni igihano cyo kwicwa ibihano byo kwicwa byo kenshi na kenshi byahabwaga umuntu wagomeye umwami cyangwa se wagambaniye igihugu ntabwo ari igihano cyakundaga gutangwa kenshi nubwo abantu bagenda bavuga ngo barabicaga ariko uwicwaga ni abantu babiri
umuntu wagomeye umwami cyangwa se wagambaniye igihugu. Ibyo bihano byombi uko ari bitanu ni ibihano byashyizweho n'umwami Cyilima Rugwe asaga mu 1345 ubwo yari amaze gushyiraho inzego z'ubutabera mu Rwanda. Yashyizeho inzego zigera muri enye, hariho urukiko rw'umuryango, harimo urukiko gacaca, urukiko rw'abunzi rusanga n'urukiko rw'ibwami rwahanganywe n'u Rwanda ruhangwa na Gihanga. Ariko habagaho n'izindi nkiko zihariye, harimo urukiko rw'umutware w'ingabo ndetse n'urukiko rw'umutware w'ubutaka, ari nazo zakimuraga imanza zihariye zijyanye n'ingabo ndetse n'imibereho n'imibanire y'abantu, ariko cyane cyane ishingiye ku butaka. Abo bantu bose ni babaga izo nkiko zose nizo zabaga zishinzwe gutanga ibyo bihano. Igihano gikomeye cyane cyo kwicwa ntabwo gigiraga gitangwa n'izindi nzego keka urukiko rw'ibwami, ariko urukiko rw'umuryango ngo rwari runakomeye cyane, kuko nibihano byatangwaga ntibyajurirwaga. Bashobaga gutanga imbabazi, bakaba batanga igihano cyo gucibwa icyiru, bagatanga n'igihano cyo gukomwa cyangwa se gucibwa. Ariko igihano cy'urupfu cyo cyatangwaga n'ibwami, cyane cyane bigendeye ku kureba ngo uyu muntu yagambaniye igihugu cyangwa se yagomeye umwami. Ibyo ni byo bihano byo mu Rwanda rwo hambere uko bigera muri bitanu. Icya mbere imbabazi, icya kabiri gucibwa icyiru, icya gatatu gukomwa, icya kane gucibwa mu gihugu, icya gatanu kwicwa. Ibyo bihano uko ari bitanu u Rwanda rwabimaranye imyaka 70 biriho. Nyuma yaho haza amategeko y'amadage n'amabirigi, ayo ni yabica bigacika tukaba turimo kuyagenderaho. Ubona abantu badafite umurongo, ubona abantu amategeko atazamo umutima nama, atazamo intekerezo z'ihanga buhanga, ngo kuko umuntu ngo itegeko rivuga ngo wagize utya wagize utya ukana baraguhanye batabanje gutekereza icyabiteye. Ubutaha mu kiganiro tuzagirana tuzareba ngo ese imikizwe mu Rwanda rwo hambere y'imanza yakoreshwaga ite, amategeko bakoreshaga nayahe, ko tubonye ibihano n'iby'ibyaha, imanza zo zacibwaga gute. Ibyo se tujye tubona mu mateka y'u Rwanda, ibyo dufite ubu ngubu ngo hari amategeko y'imanza mbonezamubano, amategeko y'imanza nshinjabyaha n'ibihano byabyo mu Rwanda byari biriho. Intekerezo z'ihanga buhanga z'ubutabera bw'u Rwanda zubatswe cyane n'umwami witwa Cyilima Rugwe, aho yashyizeho inzego z'ubutabera, ashyiraho imiterere y'ibyaha n'ibihano byabyo, ashyiraho imikizwe y'imanza n'uko bazajya bazica. Ibyo byose byari bihari. U Rwanda rwabaye icyanga cy'umutimanama n'umutimamana, igicumbi cy'ubumuntu, kuko rwagiraga amategeko agenga imikizwe y'imanza, agenga uburyo abantu babanaho kandi bakabana badahemukirana, bakabana bafite umurongo ukomeye cyane wo kwimakaza ubumana n'ubumuntu. Ngayo nguko rero, murakoze mu karama, mwari kumwe n'Igihe TV n'umusizi Nsanzabera Jean de Dieu, intiti itekerereza ingoma.